Tugiye kurebera hamwe akamaro k'igitunguru. Akamaro k'igitunguru, twabonye ko igitunguru gifite akamaro gakomeye cyane, niyo mpamvu bavuga ngo umubiri iyo ubyibushye urushya nyirawo kuwikorera, waba unanutse ukananirwa nyirawo kuwikorera. Ni ukuvuga ko rero turya ibiryoheye akanwa, akaba ari byo bigarika amagara yacu cyangwa ubuzima bwacu. Twarya ibibihiye akanwa, akaba ari byo biramira amagara yacu. Tugiye kurebera hamwe akamaro k'igitunguru. Niyo mpamvu bavuga ngo umubiri iyo ubyibushye wikorera nyirawo, waba unanutse ukananirwa kwikorera nyirawo. Igitunguru rero gifitiye akamaro kanini ubuzima bwacu. Dusangamo intungamubiri nyinshi zigiye zitandukanye. Twabonye yuko hari ibihugu bitandukanye bihinga ibitunguru. Hari aho usanga nyine ibihugu byinshi bifite ibitunguru, umusaruro w'ibitunguru byinshi cyane, kubera yuko baba bazi neza ko ibitunguru bifite akamaro kanini mu buzima bwa muntu. Ibitunguru bifite intungamubiri zikomeye, ari umuti ukomeye mu buzima bwacu. Rero reka natwe dusobanukirwe akamaro k'ibitunguru. Ibyo bihugu bikungahaye